Kabeho Gofrediana. Mu kagari kangirye umudugudu wa Gaha mu murenge wa Jabana karere ka Gasabo. Dusobanura uko byagenze muri rusange. Njyewe saa saba z'ijoro n'umunota umwe umwana wanjye yampamagaye arambwira ngo nyirabukwe arapfuye. Ntese yishwe n'iki ngo baramutemye. Gitifu w'akagari ahita ampamagara arambwira ati ba mwana wawe bamaze kumwica. Mbaza Gitifu ntese urahari, wabonye ko umwuka wawe umeze neza neza? Ati ntago mpari, atariko bagiye bambwiye ko yapfuye yamaze gupfa. Ndamanuka ubwo nahise mbyuka ndambara ndamanuka. Mpageze nyine bahise bambuza kujyayo kureba umurambo wa mwana wanjye. Ubwo ni abaturage bari bahari barambwira ngo kureba umurambo wa ba mwana wanjye ntago ari byiza. Umurakeka ibyaha byatewe n'iki kuba yatemye? Ni umuntu wamutemye bitewe n'umugore yari acumbikiye wahukaniyeyo. Umugore yari acumbikiye yaramaze igihe kingana gute? Yaramaze iminsi itatu. Yabanje ku mugabo witwa Kanyarwanda. Uwo mugabo aravuga ngo azamusanga yamwice, umugore agira ubwoba avayo ajya aho ngaho kuko yari na nyina wabo. Ku bijyanye n'ubundi irondo, irondo rero ni ryo ngaya, kuko uriya mukecuru kugira ngo apfe yapfuye ku urebye babigizemo uruhare. Abanyerondo ushinzwe umutekano yabahamagaye, ariko uwo wapfuye w'Imana Pelagia yahamagaye ushinzwe umutekano ati urugi rwo ku irembo bamaze kurwica, barimo guhonda urwo ku cyumba ndyamyemo, ati dutabare agiye kudutema. Noneho ushinzwe umutekano ngo ahita ahamagara abanyerondo. Abanyerondo baraza basanga yamaze kumukura mu rugo amutemagura. Sinzi ukuntu yasimbutse yapfumuye urugo, ageze haruguru y'urundi rugo rwari ruhari amukubita ngo umugeri wa bota abantu babirebaga. Ahubwo sinzi nabo banyerondo bahari. Noneho abwira abanyerondo ngo namwe ndabatema. Basubira ruguru birukanka, umukecuru yari ataramara guhana. Nuko asubira inyuma aragenda aramucoca aramuhwanya, arangije amwambura akantuza yari akenyeye agasakoshi kuko yacuruzaga, arakatwara. N'ubundi yagiye akuramo amafaranga akajugunya mu rugo k'uwo mudamu. No mu rugo aragenda arasaka abo banyerondo bababuze bagiye. N'ikintu n'umusaba nk'abaturage muri rusange nyuma y'uko ibi ngibi bibaye? Ikintu dusaba nk'abaturage, njye icya mbere wenda mbanza kubasaba, ni uko irondo mwadusabira, irondo ryacu aha ngaha nta kintu rimaze, kuko hari n'ibindi byago bijya biba kandi bahari. Ibyo ni nk'ibintu bigenda biba n'ubundi kandi bahari. Nk'ibintu nk'uko hari nk'ingo bateraho, banteyeho amabuye, mbese muri make bateye urugo rwanjyeho amabuye, turatabaza tubura uwadutabara. Ntabwo bidutunguye kuko nta banyerondo tugira, nibo birirwa bapima inzoga mu rugo, nibo birirwa banywa inzoga mu ngo z'abaturage aho koroniziye, kuko abaturage benshi basigaye bapimira mu ngo. Iyo urebye ibi byakozwe, ni irihe somo bibasigiye no ku bijyanye n'aba banyerondo muri rusange? Nicyo musaba dusoza isomo ribidusigiye. Ngiye ku ruhande rwanjye numva abanyerondo babakuraho abaturage bakicungira umutekano, kuko n'ubundi nta kintu batumariye. Ikindi kintu nabasaba nk'abanyamakuru nk'abatuma, ni uko mwadusabira uyu Pelagia w'Imana Pelagia, urubanza rwe rukazabera ingiryi mu baturage, uriya muntu mukazamuzana akaburanira ingiryi. Yabacitse nubwo ubu ntaraboneka. Yabacitse. Umukecuru afite imyaka ingahe yatemaguye? Yavutse muri 62, yandushaga imyaka ibiri. Uwabikozeho amazina ye? Uriya muhungu yitwa nde? Yitwa Mudenge, iri sirino bakunda kumwita ni Rusenzi. Ni ukuba ku cyifuzo cyanyu niko mushaka ko buranishirizwa? Muri aka gace buri muntu wese akabona ko gukora icyaha atari byiza, byaca n'urugomo n'ububari buhari, ubunywamo n'ibitabi bihaba, kuko abana b'inaha bose guhera ku imyaka 7 banywa urumogi. Biragaruka nanone kuri ba banyerondo, n'ubundi badashobora kuba bacunga umutekano neza, niko mbyumva. Cyane kuko bacunga umutekano, abana barirwa biba abantu babatera amabuye babatuka, dufite abanyerondo. Ni ukuvuga rero ko nta abanyerondo nta kintu bamariye akagari kangirye. Nitwa Tizere Dede, aba ntuye Gasanze ariko nkabavuka hano epfo kuri uriya mukecuru wagize ibyago. Dusobanura uko byagenze muri rusange.
Jewe nyine narindi mu rugo ndyamye saa saba z'ijoro. Numva umuntu arahamagaye nyine w'umumotari kuko nanjye ndi umumotari. Atuye muri karitsiye arambwira ati mama wawe birarangiye. Ndavuga ati se bigenze gute. Arambwira ngo ni umugore yari aracumbikiye. Umugabo we yaje arabatera, amaze kubatera ngo aramutemagura, arangije kumutemagura nyine aramwica birarangira. Ubwo nanjye nta kintu nakoze kuko byari bwije cyane kandi nabona uko nzamuka nahageze mu gitondo nsanga byarangiye. Hari ikiri gushyirwa mu majwi aribo umukecuru iyo baba bari maso bishobora kuba byari gutuma adapfa kuko uwo muntu yaje akubita urugi ararutemagura. Amaze kurutemagura umukecuru ahita afata fone ahamagara umukuru w'umudugudu. Umukuru w'umudugudu we yari mu rugo ariko atuye hepfo yo mu rugo n'undi yahukuru umukecuru. Ntabwo rero yahise azamuka, yahise ahamagara irindi rondo riri kure riza kuhagera barangije kumutemagura. Ariko nawe yabigezemo ubushake bukeye, we yatinye kuza ngo batamutema nyine kuko uwo mugabo yabyaranye n'uwo mukuru w'umudugudu umugore we. Nuko nyine imikorere yabo itagenda neza baba birangariye bataha kare, n'ayo masaha ntabwo wapfa kubabona baba bitaye. Kuri ibi bibaye noneho murasaba iki noneho? Turasaba ko hashyirwamo ingufu mu buyobozi abanyarwanda bakajya bakora kandi bakagira gahunda bagakora ku murongo. Ku bijyanye n'ubutabera noneho murifuza iki muri rusange? Yaba umuntu yafatwaga agashakishwa akaza akaba yaburanira mu baturage bakabona ko ikintu yakoze nawe atari cyiza n'abantu bamureba byashimisha abantu. Uko byagenze twari turi mu rugo mu masaha ya saa saba z'ijoro baduhamagara batubwira ko umukecuru apfuye atemwe. Yatemwe n'umugabo yari yaracumbikiye umugore we, akaba yari yaramucumbikiye nyine mu buryo bw'uko uwo mugore yari yarahukanye. Ubwo nyine batubwiye batumenyesheje ko yamutemye byarangiye, tuhageze mu masaha ya mu gitondo dusanga byarangiye umurambo barimo bawutwara. Hari ikindi kiri kuvugwa kirondo ahangaha yuko ushobora kuba uritabaza ntibona gutabare? Cyane rwose nk'ubu ngubu ushinzwe umutekano yaba yatabaye agatabarira ku gihe yabimenyeye ntabwo umukecuru wacu aba yagiye. Byagenze gute nyine akimara kubimenya? Yabimenye bamuhamagaye umukecuru ngo yamuhamagaye ati yageze ku rugi rwo ku irembo byari saa sita ngo n'iminota itandatu. N'iminota icyenda arongera aramubwira ati ndumva ageze mu gikari imbere ageze ku rugi noneho rwo ku muryango uti ntabara rwose mfashe. Umutekano he kugira ngo atabare we yahise ahamagara abanyerondo nuko mugeraho bamugezeho batinze ngo basanze arimo azunguza umuhoro abavuga ko batakwegera umuntu ufite umuhoro arimo avuga ko yabatema. Mbese nta bushake bafite mu kazi, nta mbaraga bafite mu kazi kabo bakora. Ubona byaba biterwa n'ikintu no kuba nta mbaraga bashyira mu baturage? Nabo ubwabo ahubwo he kugira ngo bayobore neza abaturage nibo babikora. Nk'ubwo bababwiye ko inzoga zitera urugomo inari nabyo bituma bakora ibyo bigomo bibi byose ari nabo bajya kuzinywera noneho ubu bwabo. Ubwo rero ikintu dusaba, turasaba ko rwose batuvuganira bagashyiramo ingufu hejuru bwose bakarenganura ababo hasi. Bamwe muri bagenzi bawe bari kwifuza yuko mwebwe ubwanyu nk'abaturage ari mwebwe mwakongera kuzajya mwicungira umutekano noneho mukirarira irondo. Ibyo byo urabivuga hehe? Yewe nibyo byaba byiza kurushaho kuko n'ubundi bajya mu kazi saa kumi n'ebyiri saa tatu saa mbiri. Saa tatu nta munyerondo wahamagara ngo umubone. Ubwo rero byaba byiza n'ubundi kuko nta kintu rwose kuko n'ubundi nta butabazi bakora pe. Ku bijyanye n'ubutabera noneho muri kwifuza iki kugira ngo byabaye bishobore kuba? Twebwe ikintu twifuza, turifuza ko batuvuganira bakashakisha uwo muntu akaboneka, yaboneka bakamuburanishiriza hagati y'abaturage nibura akareba ko nawe ibintu yakoze atari byiza akabibona. Jyewe umugabo ni umunyerondo, ntabwo akorera inaha, yakorera ruguru iriya.
mu kabuga ubwo rero yaje mu masasa bambwira nabwo yaje avugishwa ambwira ngo numuramu wanjye upfuye musubirishije marambwira ngo ni mama upfuye ngo umugore wabagayo ngo ngo umugabo waramwishe ngo aramutemaguye aramwishe ndavuga ntubwo wenda baramujyana kwa muganga ngezaho telefoni irazima ngezaho ndayihamagara nyihamagaye nyihamagaza mubyara we niwe wayitabye mpamagara umugabo wanjye mubyara warayita barambwira ngo umugabo wanjye ntabasha kuvuga ngo bamutemaguye hose dore n'utunagiye hose ndareba twose bari bajye hoya umukecuru bamutemaguye hose abanyerondo nge nafashe amakuru ko bari bahari nubwo hariya batanze amakuru ariko ngo bari bahari bazaga ngo uwa mbere yageze nka hariya gutya ahagaze hejuru y'umukecuru amani kumuhoro gutya ati njewe nunyegera ndakwerekana awe niba ushaka gupfuze arangije ngo aramwihorera aragenda ngakomeza kumusaba imbabazi aragenda umukecuru akavuga ati wambabariye wakicaye tukaganira ukareka kunyica koko ngo hoya ndakwica amaze kugenda ngo arongera asubira inyuma ajya gutyaza umuhoro bagihari ngo yasubiye inyuma ajya gutyaza umuhoro amaze kuwutyaza umuhoro wa nyuma niwe yagarutse ngo arawumukubita yawumukubise mene hano mu gutya niho yamuhwanyirije ngo yarakirimo kuvuga ngo aramubwira ngo mbese uracyavuga ngo reka nzi aba aramukubise ngo abantu babyumvaga nubwo ari abantuza abantu bari barimo kubyumva abo baturage ngo bo babanje kugira ngo babanje kugira ngo ni ntuza babanje kugira ngo ni igiti yakomeje kumukubita noneho bajya kumwegera agahita azamura uwo muhoro rero uwa nyuma rero amaze kuwumukubita nibwo yagiye ngo mu nzu bakira aho nabwo njyewe kirimo kumbabaza baba bamufashe kuko baba bamufashe mbwira ukuntu umuntu yamaze kwica umuntu akamusigaho akajya no mu nzu y'agasaka ngo arebe ko hari amafaranga ahari telefone yayimutwaye amafaranga agakapu ko twagasanze hasi kari hasi gutya ubwo yabijugunye imyenda ibikapu byose yabijugunye byose na ngiyeyo mu kanya nsanga yabijugunye ngiye mu cyumba uwo mugore yari yamuhaye ngo ajya abamo nsanga ibiryo nabyo yafashe uko nyine bajya bareberera bakaba hafi ku buryo n'abantu baza uwutabaje bakamutabara kuko nta kuntu bavuga ngo bararwanira igihugu warwanira igihugu te ubona umuntu ngo witwa umunyerondo ubona umuntu bari kumwica ukaba utavuga uti reka nitange ubwo se bavuga ko ari abantu none se bamwishe batahahagaze icyifuzo cyanyu ni cyo nyine kudoha bavuze ko komanda yavuze ko nyine ibingibi ngo bitazongera nitwa Rwamucyo Rwidogonzaga ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana mu by'ukuri natwe duhuriye hano kubera ikibazo cyabaye cyatewe n'ubugizi bwa nabi burimo ubunyamaswa nk'uko mubimbajije iki kibazo ntabwo twari dusanzwe tukizi amakuru twavanye mu baturage baturanye nawe nuko yaramaze iminsi afite amakimbirane n'umugore we akaba barabigejeje ku buyobozi bw'umudugudu ubuyobozi bw'umudugudu bumugira inama kujya bwamukoreye raporo bumugira inama kujya kuyisinyisha ku kagari nabo ngo babimenye noneho ikibazo bacyohereze muri ribu amakuru rero twabonye ni uko atagiyeyo ahubwo we yagiye ku mukecuru bafitanye isano amakuru dufite ni uko ngo ari nyina wabo akaba ari aho ikibazo cyarangiriye kuba rero ataratanze amakuru byabaye intandaro y'uko habaho kugera kuri uriya rwego rwo kubura ubuzima akaba yishwe n'umugabo we nk'uko mwabimenye naho akaba yishwe n'uwari ufitanye isano n'umugore wari ucumbitse kuri uwo mukecuru kugeza ubu se yabonetse uwo mugabo bimeze bite kugeza ubu ntaraboneka aracyashakishwa turi gukorana n'inzego zitandukanye z'umutekano yaba ribu na polisi ndetse n'abaturage
kugira ngo dukomeze tukurikirane amakuru mu nyacyahafatwe.